Yewe, nagize ibyaha byinshi, Nyagasani arambabarira, ariko abinyuza no muri Ingabire kugira ngo amfashe. Sinzi mwese ko muri hano hari umwana w'umuhungu avuze ibigomba gufasha byose, ariko noneho harimo n'ikindi yari yibagiwe cyo gutabara. Cyo gutabara Nyagasani agiha imbaraga nyinshi. Njyewe rero impamvu numvaga nta kintu nshobora kuvuga, kuko ndashaka kudakurikiza umuntu nka Ingabire Immaculée amarira, kuko sinshidikanya ko ari kwa Rurema, ibyo simbishidikanya. Niba yarashoboye Manuel akamufasha, njyewe ubabwira hari igihe bankatiye urubanza narwitwa rwo gupfa, nta muntu ndeba, nta muntu, buri wese ampunga, nsigaranye njye njyenyine n'Imana yanjye njyenyine. Mumbabarire kuko nshobora kubyibuka, ariko ntabwo nshaka kumukurikiza amarira. Turicara, yari afite agatebe hano akunda kwicara. Iyo nagiraga agahinda kose nazaga kukamutura turi hano dusangira, akaba nzi ko nikundira divayi, nahagera ako kanya akabwira umukozi ati muzanire. Ariko icyo nshaka kubabwira, Manuel arapfushije, ariko igihugu kirapfushije. Abagera kure batuvuganire, badushimirire uwo nshaka kuvuga, namwe muramwumva, si ngombwa kugira ngo muvugire hano cyane. Ariko abuze intwari, abuze intwari, ariko dusenge hazaboneka indi ntwari ijya mu kirenge cya Ingabire. Njyewe ubabwira narakatiwe, nta muntu ndeba muri iki gihugu. Immaculée aza kumpagararaho. Sinshobora kwibagirwa ijoro rya saa 5 antahanye bamfunguye. Niyo yaba nyokone yaba nde, araza arahaguma mpaka angejeje mu rugo. Ako karengane, kurenganura abababaye, sinshidikanya ko agira uruhande rwa Rurema. Njyewe ubivuga ndi umunyabyaha, ndi umunyantege nkeya. Ibyo rero kugira ngo mbishimangire, Reme Mushoze n'umugore wanjye niko byagenze, ntabwo ibyo tuvuga tubeye, nawe nabyivugire. Mwiriwe mwese, ndumva yewe byose barabivuze. Ijambo rimwe mama Ingabire Immaculée yagenda nk'umuryango wacu tutamubwiye ni rimwe, uretse kumubwira ngo mama Ingabire turagushimira, warakoze, wabanye natwe, umuryango wacu wavuye ku bushuti uba abavandimwe, ugende waratashye, turabizi uri kumwe na Nyagasani, kandi ibyo wakoraga Imana tuzi neza ko yabigushimiye. Murakoze. Ntabwo ndeka kubivuga, wimbuza ngo ntibibaho. Mbabwire, ntabwo mbivuga kubera Ingabire yatumye niyubaka. Mu buzima bwanjye sinzareka kuvuga ibintu. Ingabire bagiye gukatira umugore wanjye, arambwiye ngo simbivuga, ariko ndabivuga kuko ndamuherekeza n'ifoto ye, sinzi impamvu ntayibona hano ngewe, sinzi impamvu ntacyo. Ariko arangije arambwira ati rero Manuel ndakuzi, reka tujye tuvuga umuntu ubundi nge nibi mvuga nabivuze akiriho, nabivuze akiriho.